Witwa? Yankurije Francoise. Ikibazo ufitanye n'umugabo wawe kimeze gute? Ngewe ikibazo dufitanye ntabwo nkizi neza, uretse ko ahorana amakimbirane. N'ubu nari mvuye mu rwahukaniro, nageze n'aho tujya kuregana, tujya kuri RIB, arafungwa. None ubu rero afunguwe, ibi bigarutse nyuma. Ariko kwihakana ko mutasezeranye, ariko? Kunyihakana byo aranyihakana, ariko rero Akwihakana avuga ngo iki? Anyihakana avuga yuko atanshaka. None se wowe nawe mwarasezeranye? Twarasezeranye. Mwasezeraniye he, muhe murenge? Twasezeraniye ku murenge wa Ruri. Shyogwe. Ishyogwe. Gitifu arabasezeranya, mumanika akaboko, murasezerana? Twarasezeranye. Kwereka ibimenyetso by'uko mwasezeranye. Ndabereka amafoto. Ari hehe amafoto? Izi ni mwe murayifite. Niyo. Aha ngaha mwari mwasezeranye se? Iyo rambura neza cyane. Aha mwari mwasezeranye? Oya, reka bereke iyi ntuza. Ah, mama, aha mwari mwasezeranye? Twari twasezeranye. Mu rusengero? Twagiye no mu rusengero, no mu ntuza, no ku murenge hose. Dore izo ku murenge. None ari kukwihakana ko mutasezeranye. Iyi niyo yo ku murenge, ahubwo hari iyindi arimo gusinya, nanjye nsinya. Mama, ntacyo birigaragaza, reka tuganire. Umugabo wawe kuki atagushaka? Icyo atanshaka ni wowe wabibabwira impamvu. Uyu ni wowe? Uwo ni njye. Oya, Yireke. Ariko reka bayifotore. Mama, aba ni bande turi kureba ku mafoto? Aba ni bande turi kureba? Mvuna abandi Christophe na Nkurije Francoise. Ari we wowe? None ubona impamvu akwihakana akavuga ko mutasezeranye ni iyihe? Njye ntayo nzi. Mujya kuregana kugera ubwo wahukana, mwari mwapfuye? Tujya kuregana tukagira, yari atangiye kwanga ku mutungo kugira ngo ngire icyo njyaho. Kubera icyo akwima imitungo ni uko utabyaye? Nanjye nibyo nshaka kugira Nyine ngo menye. Wowe ubona ikibazo ari ikihe? Ikibazo ni uko yiba ari uko ntabyaye, ariko rero ngewe nzi ko umutungo tuwufatanyije. Mumaze igihe kingana iki mubana? Tubanye, tumaze imyaka hafi 20. Nta wundi mugore afite? Ntawe nzi. Ni wowe mugore uzi wasezeranye nawe? Ibyo ngibyo ngewe ndavuga mu gihe cyanjye, aho ubundi ko Christophe niwe Vunabandi Christophe, Kagari ka Mubuga, Murenge wa Shyogwe, Umudugudu wa Rwamaramba. Umugore wawe aravuga ko umwihakana. Kumwihakana, umugore namushatse aza kundusha ubwenge, anjyana kuri mwene wabo. Nari maze imyaka, nari mvuye mu buroko, maze imyaka 12 ndi tutabana, urumva? Noneho anjyanye kwa Itasuviri, yari mwene wabo aba i Kigali. Yakoreraga aho yatasize? Yakoreraga mu murenge wa Nyamabuye. Nyamabuye. Wambe wa Shyogwe. Itasuviri w'umukobwa, niba ari mubyara we. Urashaka kuvuga ko bagusezeranyije ku gahato? Ku gahato, bambwira ko njyewe umugore imyaka yari amaze ngo irenga 6 adashobora kuza kugira icyo abaza. Wasezeranye ku gahato? Ni ku gahato k'umugore na mwene wabo wo mubyara we. Byagenze Bambwira. bite? Wakoze iki ku gahato? Njyewe ku gahato barambwiye ngo nta kintu, ngo icyo azaza kumbaza umugore wa mukuru ngo bazirwarize. Tubwire, wasezeranye gute? Kuki wasezeranye? Njyewe gusezerana kwanjye, yari afite mubyara we wakoraga wari état civil, yabaga i Kigali. Arambwira ati: "Niba uwo mugore imyaka mwasezeranye, niba mutabana igihe gishize ni kinini, nta kundi bashobora kuza mugatandukana." None si iyo mwasezeranye mufite n'amafoto mwifotoranyije, ntumwemera? Umva, uyu nguyu kwemera kwe, ikibazo twateye amahane, asaba urugo, aramfungisha. Kandi namubwiraga ko nyir'urugo ambwira ngo tugabane, mubwira nti: "Ibyo byose wakoze wabikoze ku buryo bw'amayeri no ku" Ni iki gituma utemera uyu mugore wawe? Uyu mugore rero, impamvu ntamwemera ni uko njyewe amfungishije nk'inshuro zingahe, kandi urugo akarusahura byose. Niyo mpamvu uvuga ko mutasezeranye? Arasahura urugo. Gusezerana ko twasezeranye ku manyanga. Ariko uri umuntu w'umugabo. Ndi umugabo n'ubundi. Baragushoreye. Wasezeranye ku Dore manyanga. umugore, dumva, dore umugore mfite w'isezerano muri 80 na kangahe, na n'ubu aracyariho, ntabwo yapfuye. None si mwase ubwo bivuze ko wasezeranye n'abagore babiri? Abagore, nanjye ndakubwira ko état civil uwansezeranyije mwene wawe yari mubyara we w'umukobwa, yatahaga i Kigali. Arambwira ati: "Kugeza na n'ubu imyaka umaze ukaba warashatse undi niba ataboneka, ubwo reka mbasezeranye, muzabivuge nyuma." Bagukoreye uburiganya mu Ni masezerano. uburiganya mu masezerano. Njye nibwo nshaka kugira ngo nzamenye. Gute? Kuko nari mfite undi mugore, ntabwo yari yarapfuye. Muze Ariko se baragushoreye bakujyana no kwifotoza, bagira gute? Uriya twabonye si wowe? Kwifotoza, twifotoranyije ku meza dusezerana ku ibendera. Wabyemeye? Ntarabyemeye kubera ko bandushaga ubwenge icyo gihe, bandumishije ubwenge. Uravuga ko wasezeranye bakurushije ubwenge? None se batanshuka, banshutse ko tumaze igihe n'umugore tutari kumwe imyaka irenze 6, bari kuvuga ngo iki? None ugaruye ubwenge, uramwihakanye. Oya, kumwihakana ni uko njyewe ari mu kugenda, ahubwo niba tutarabyaranye n'umwana, dufite umwana n'umwe, tumaranye imyaka 21, kuki se ntamwemeye? Ahubwo agenda anyereza imitungo mu rugo yo. Uramwangira yuko atabyara? Oya, ni imitungo arimo kunyereza twirirwa dupfa Aya, buri tubwize munsi. ukuri, uri kumwangira ko atabyara? None se twari kumarana imyaka 20 tutabyaranye, aba yaragiye kera. None kuri kumwihakana? Ndamwihakana kubera ko ari mu arasahura urugo. Hano umwana Urabyemera? afite. Urabyemera kumwihakana? Umva, njyewe arasahura urugo kubera ko njyewe n'imyenda yari yasahuye, dore murayifotora iri hariya. Ntabwo umushaka? None se imyaka umuntu iyo yahukanye ataha nta myenda atahanye? Tubwire. Oya. Ntabwo umushaka? Ibyo kutamushaka. Mwakongera babunga mukongera mukabana, cyangwa ntumushaka? Umva, kutwunga ibintu kuva byaranze, abaturage barabizi. Gitifu w'umurenge yaje kutwunga biranga, mudugudu icyo gihe bamukodeshereza inzu ku muhanda, amaze gutwara iyo myenda nyimutumye arambwira ngo imyenda yarayigurishije, none imyenda nayisanze bayitaye inyuma y'inzu. Byarangiye. Umva, ntabwo nigeze mwihakana. Kandi uri kwihakana Ntabwo amasezerano ye. Njye nigeze mwihakana, ahubwo nuko babikoze mu manyanga, we na bene wabo bakabinsindagira. Mama, ngo mwasezeranye n'umugabo wawe ku manyanga, mwamukoreye uburiganya? Ubwo buriganya njye ntabwo nzi. Ikintu nshatse kubabwira, ndabashaka kugira ngo mbereke, amaze kubabwira ko ngo l'état civil twari tuziranye, ari gitifu, ari naki, murebe ko hari isano mfitanye nabwo. Nta buriganya wamukoreye? Ntabwo njyewe. Mama, abantu batari karakuziza ko utabyaye. Njyewe ukuntu byagenze, baransabye ndi umukobwa, ngira ubwo banzana, ngira ubwo nsezerana, ntabwo buriganya ntabwo nzi. Bati arakuziza ko utabyaye. Ibyo kubyara byo, nabyaye umwana arapfa, ahubwo niba nta ngiye kubyara undi, nabimbwira impamvu. Ubona ari Papa, cyo guhora. Bati uramuhora ko atigeze abyara undi. Ntabwo ibyo ngibyo, iyo myaka yose Narabyaye. tumaranye 21. Kuki mutabyaye undi? Byagenze gute? None se Imana nitanga urubyaro? None Kuki kuri kubimuhora? ntamwirukanye se mbere ya byose? Kuri kubimuhora, papa? Oya, ntabyo nigeze muhora. Bimuhora kandi bitarabaye, mba naramwirukanye kera kose. None urashaka iki? Ninde? Urifuza iki? Njye ndifuza kugira ngo ajye asaba urugo, imyenda isaba imara imyaka ingahe mu gasozi nayimubaza. Ariko wowe tubwira icyo wifuza. Njye icyo nifuza ni ukugira ngo tujye mu rukiko dutandukane. Urakoze cyane. Mama, Aho warifuza? kugira ngo ibyo ngibyo- Njyewe se? Ko yifuza ko mutandukana? Ngewe kuba dutandukanye, ngewe kubera ko ntawe mfite mba, ngewe najya gukora ubwo butandukane, ariko mfite aho. Papa, uyu muryango ngo basezeranye mu buriganya, mutubwire n'amakuru. Ikibazo kiri aha ngaha ni ukuba batarimo guhuza ku mitungo. Kubyara babyaye umwana umwe. Ariko nabanje kukubwira izina ryanjye. Rimbwire. Nitwa Dusabimana Alphonse. Barimo kunanirana ku mitungo bafite. None aba uyu ari uyu nguyu aranga ko bagurisha akantu ngo bibashe bisayidire, ari uriya agashaka kugira ngo amurye, ariko mutaza kumanika akaboko. Noneho Ese aba bantu barasezeranye cyangwa aba ntibasezeranye? bantu basezeraniye hariya mu gihe muri voka hariya. Muri voka? Hariya. Aha niho igisharagati bacyubatse. Noneho Ariko murakira gute kuba uyu mugabo ari kwihakana umugore we ko batasezeranye? Kwakira ni imitungo barimo gupfa. Byabatunguye? Byabatunguye. Namwe byabatunguye? Byaradutunguye, bamaze iminsi baserera. Ari uyu ntabwo abasha kugira ngo yumvikane n'umugore n'umugabo. N'umugabo. Ari uyu ntabasha kugira ngo yumvikane n'umugabo n'umugore we. None ubu ngubu turashaka kugira ngo ibintu leta ariyo, nk'uko bavuga ngo ntibasezeranye, ariyo izaza ikabagira gute? Ibirori byabo byo gusezerana mwarabitanye? Twarabibonye, bavandimwe, rwose ni nk'uko Mwabonye iki? Twabonye bahana impeta, bagira bate, nk'uko hariya muri iriya voka niho bari. Muranywa mu kibindi mura Mu kibindi n'ubushera turabunywa, n'inzagwa kera zikibaho. Uyu mudamu yari yambaye ivara? Rwose yari yaryambaye. Yambaye agatimba? Bamanika hariya. Yari yambaye Yitwa Alphonse Dusabimana. Yari yambaye Dore aho ntuye ngaha hariya. Uyu mudamu yari yambaye? Yari yambaye ivara. None bari kuri mukuramo ku gahato? Simbizi. Mama, agatimba warakambaye koko? Ibi ngaka. Agake? Agatimba. Karihe? Ngaka ku mafoto. Warakambaye? Dore nakerekanye. None kubera icyo umugabo ari kukagukuramo ku gahato? Ibyo kibazo ndumva ngewe ntabona uko mbivuga. Niho Urakoze uzi cyane. impamvu. Hari abandi bantu. Ntibabanye neza, bahora mu matiku, bahora mu makimbirane. Umwe yagurisha utuvoka ngo ni ipasu, undi yagurisha agatoki ngo ni ipasu, undi yagurisha inka ngo ni ipasu. Ibyo bintu rwose byaratunaniye. Abayobozi baraje, rwose byaratunaniye, bananiwe kumvikana. Abantu batari ko Umugabo ari kwihakana ari umugore. Kwihakana umugore we. Kandi ngo Aramwihakana ngo ntibasezeranye, kandi barasezeranye, twabatahiye ubukwe, urumva? Ibirori byabo mwabigiyemo muri Twabigiyemo, yaje, yewe n'iwabo bamuzaniye amatora, amasanduku, ibintu byose barabizanye. Ubukwe twarabutashye, twabutahiye hano. Murananywa? Twaranyweye. Urumva, ikintu rero bahakana sinkizi. Umugore akavuga ati nziza ko ntabyaye. Yenda nabyo birimo. Ibiki? Nabyo birimo yuko atabyaye. None se wowe, abantu barabana ntibumvikana, umwe akavuga ngo nta bana dufite, reka tugurishe ibyacu. Umugore ati reka ntibishoboka. Urumva, umugabo akavuga ati reka ngurishe ibyanjye, umugore ati ntibishoboka. Ubwo si ibyo bintu wabikiranura gute? None se utarabyaranye n'umuntu bituma umwanga ukamwirukana? Ni ibibazo byabo mwese byose ko bitangwa Namwe n'Imana. Mwatunguwe? Natwe twaratunguwe, ahubwo si uno munsi, ntabwo ari iby'uno munsi, bimaze igihe, imyaka n'imyaniko, barananiranye, bananiwe kumvikana. Aba bantu banicana? Bakwicana pe, ibyo rwose bakwicana koko, nta bwumvikane bafite. Twarabahannye, abayobozi baraje, nta gihe bataje, ariko abantu banze kumvikana. Hagati y'ibyo rero, ubwo ikibazo ni icyabo. Mubona bapfa imitungo cyangwa bapfa urubyaro? Bapfa imitungo, ni imitungo bapfa, nta kindi bapfa, ni imitungo. Kandi basezerana bari bishimye? Umva nawe. Basezeranye bishimye? Cyane. Gute? Ese ko yagiye kumusaba iwabo, inzoga zikagenda, isuka ikagenda, noneho bakazamuzana, igihe cyagera bakajya mu rukiko, igihe cyagera yaranamukoye, n'impano yabo barayifite. None ati ntitwasezeranye. Ngo none aravuga ngo ntibasezeranye, kandi barasezeranye. Ngo Mwarasezeranye. Ngo yasezeranye ku gahato. Ninde se waguhase kujya gusezerana n'uwo udashaka? Ubu se vuna ba kuki ujyaho utambwiye ngo dusezerane? Agukwa inka, agukwa. Niba ashaka musezerane mukecuru.